Shifte yokuvugai arikoreka mereko yovice chairman yavuze byose ni ingero gusa abantu bagenda bakoresha kubona ko hari ibintu rwose twiyima twiyubuza kandi bishoboka n'urwo rugero rwonyine yatanze rw'inkweto abashinzwe ishoramari mu gihugu twese baba twese buri wese mu nk'ubu twananijwe n'iki kuba u Rwanda rwakora inkweto impu turazifite kuko dufite inka cyangwa n'andi matungo twirirwa abantu barabaga inka cyangwa amatungo bashaka inyama impu bakajugunya cyangwa bakagurisha ibyo ubundi ubwo kandi hari abantu bakora inkweto kera hashize nk'imyaka 20 ngira ngo muri Afurika nagiye wenda murahazi ibihugu bimwe baza kumbwira ko ngo mu Rwanda kandi twari tutaratunga n'inka nyinshi nta nubwo nabanje kumva neza ibyo yavugaga ariko ambwira ko ngo basanze mu mpu zikora inkweto mu Rwanda rufite impu za mbere ngira ngo avuga ku isi rwose sinzi impamvu ntabwo urumva dufite impu dufite twananiwe gushaka abazi gukora inkweto bazi gutegura izo mpu aho kugira ngo tuzohereze hanze bagakorera inkweto hano ayo mafaranga nyine ibyo bazimba minister vice chairman bazivamo yavugaga ubwo bikaba bibaye ko ari ibijyanye n'ubushobozi bw'igihugu gikora ibyo mu byo muzashyira mu myanzuro kuki tutabikora vuba minister wa commerce cyangwa ba RDB ikibazo cyabaye iyo mushakisha kubaka inganda n'iki haba habuze iki kugira ngo kubaka inganda n'ubushobozi bukora nk'inkweto nk'ibyo ikeneye amafaranga twayashaka tukubaka inganda kereya habuze iki magambo make gusa bikwirirwa uvuga wicaye ntiwirirwa utwara umwanya uhaguruka mbwira numve gusa nyakubahwa perezida wa repubulika ni gukurikirana treatment ya hides kugira ngo dukore quality ya leather nziza ariko twarabitangiye na NIRDA na Minicom hari abantu babitangiye ni gushyiramo imbaraga barabitangiye ariko imigendere yanyu mumaze imyaka 20 mwarabitangiye mubitangiye ubu bizatwara ingahe mwarabitangiye so Minicom mwarabitangiye dutegereze tuzarinde tunogoka biganahe cyangwa se umuntu yakora iki to accelerate it kubyihutisha noneho kuko ntabwo numva mu mutwe cyangwa mu byo kere yambwiye ntabwo harimo timeline ntiharimo iki ni ibintu biraho twarabitangiye turabikora so umuntu ashobora gutegereza indi myaka 10 mwanahura bakongera ukamubaza akakubwira ko batangiye nyakubahwa perezida wa repubulika magambo make what is the timeline ikibuze ni ukubyihutisha ko turabyihutisha timeline ibyumweru n'amezi n'imyaka n'iki impu zirahari timeline tuzakora ibishoboka byose kugira ngo tubyihutishe ni uko ubwo ni uko twibereye nyine dutahe ibyo ngibyo yicarire ariko ubwo reka Prime Minister ibizajya bigorana byose nzajya mbikurundaho ubwo ndabiguhaye turebe ko twagira icyo dukora niba hari n'amafaranga twashaka tukabyikorera noneho ababizoberemo ariko ushobora gushaka abazi kubikora barahari muri
muri Eastern Africa barahari urabizi muri nka Eritrea Ethiopia n'abantu babizi rwose so nibishaka no gutugira umuntu tukamuha amafaranga ngo bidukorere twayamuha tukazaya tukazigarurira tumaze ku barahari ariko tubakoresha ryari badukorera ryari ibyo ngo barahari ku isi barahari benshi ibyo nibyo ariko twe tuzabikora ryari wereka mbishyize uruhande icya kabiri ngira ngo mu byo dukora byose mu byo dushaka kugeraho nk'igihugu nk'abantu tugendera ku mategeko turi igihugu gikwiriye kuba kandi kigendera ku mategeko ubundi birafasha rero no muri za ya mico bamaze kutubwira ibi bya genda n'iki buriya birimo abuse birimo ibintu bibi cyane no mu buryo usibye iyo iby'imico byananiranye bihereza iby'amategeko akaba ariho bigana bigakomeza ejo bundi ubanza wenda mwabivuze kare simbizi nyize kumva ko hari ibyo mwabanje kuganira ariko maze iminsi nsoma ibintu biri mu makuru mu Rwanda ndetse naje kusoma nyine ko fast lead hari abantu yahuye nabo byose bibona mu binyamakuru abuse kugira ngo ishoboke nk'iriya in fact bwa mbere nabanje kubimenya bivuye muri RIB Rwanda Investigation Bureau hari umuntu wafashwe wafunzwe njye najyaga mbona bavuga Miss Rwanda nkagira ngo nyine koko nukurata aba ariko sibye ko nabyo hari ibintu umuntu yihorera kuko ntacyo bitwaye ariko nta nicyo bitanze ariko ukabyihorera abantu bara uburanga okay niba hari ababyungukira ariko ikibi cyaje kuvamo numva gitumye mbivuga naba ngaba babigize umwuga cyangwa babirimo kandi batari bo babyungukiraga amahubwo bikungukira abandi ababiteguye bakabishyiraho gusanga ahantu abagabo babiri inyuma babitegura bikaza kuvamo gucuruza abo bana b'abakobwa bitwa ngo bara kubacuruza cyangwa se nabo ubwabo to abuse them bikaba mu gihugu cyacu bikatubamo bamwe bagomba kuba abantu babizi bagaceceka ntihagire ugira icyo bivugaho abandi ntibabizi ubwo ni ukuvuga ngo muri bahoza bavuga mu muryango wacu mugari ari umuryango muto w'abantu then bahura ari benshi bikaba umuryango munini w'igihugu nkuvuga ngo hari ukuntu turangaye cyangwa se imico mibi twese yatwinjiyemo ku buryo ibintu nk'ibyo ntacyo biba bitubwiye bishatse byaba umuntu akihangira umurimo tubwira abantu kwihangira imirimo bagahanga n'indi ubwo abantu bakihangira umurimo to abuse people gucuruza abantu erega reports ndazibona iteka no muri polisi usibye gucuruza bijyanye muri iyo nzira navugaga umubare w'abantu bafatwa bahagarikwa correspondence ziriho hagati y'u Rwanda n'ibindi bihugu by'abantu babaye smuggled bagatwarwa hanze bakabagurisha
China, Oman, Muriria region, ya Gulf region, hehe, harabanyarwanda benshi bagenda cyane cyane babara bakobwa ariko n'abahungu barimo rimwe tukazajya tukabona police ikabona amakuru kw'abantu bari mu gihugu runaka hari umuntu wabonye ko watuma aramubwira ati turaha turabakobwa 12 twaje dutya ni mudutabare uko yagiye ntawo bizi ariko bagezeyo nyine asanga byasanzeyo bamwe babageze nka nta bacakara ibintu bya slaves bakaba slaves abandi bakaba bakoresha nk'iki ntabwo babarongora ngo babagize abagore mu miryango yabo ariko n'abantu bari aho bakaba abusinga gusa akaba ari icyo babereyeho baba abanyarwanda ni ibintu byinshi rero ibi bigenda byandikwa hari case hari byinshi bimaze kugaragara ko biriho nka buriya na ariko reka mbihine hari uburyo bubiri rero abantu bakwiye kubirwanya cyambere hari amategeko umuntu wabaye abused umuntu uhohoterwa umerewe nabi akwiye gutinyuka akabivuga kareba habigeza kugira ngo atabarwe cyangwa amategeko agire uko amurenganura we nibimwe simbona impamvu abantu batinya kwirenganura bitabira inzego cyangwa cyetse niba batinya kujya mu nzego cyangwa aba inzego zacu bavuga batereko se uraregerande uraregera na umeza atyo icyo muzakirinde kicyo aho abantu bashobora gutinya kugira uwo bagana ngo bamubwire kurenganurwa kubera ko bazi ko nawe ari uko ameze cyangwa ntacyo yakora kurenganura umuntu icyo cyaba ari ikintu gikomeye icyo ni kimwe icya kabiri abantu ku giti cyabo baba abused bahohoterwa hari guhohoterwa bimwe bifata abantu ku ngufu cyangwa bigera bite icyo ni kimwe ariko hari ibindi bashukisha abantu gusa nk'uriya musore navugaga umugabo nabonye uri mu ribu kwanza kiriya kintu cyitwa organization ireba uburanga bw'abantu kazavamo byose cyabayeho giti ntikigira amategeko akira ntikigira abagikurikirana nta ariko umuntu yihangiye umurimo ashyiraho agahuza abakobwa akabashukisha utuntu akaba mbere y'uko abacuruza akabanza we ubwe akabakoresha ibyo bakoresha abo bana bacu nabo usibye ko nabo bakwiriye kugira imico yo kubyanga bakaba babyirinda bakaba bagira n'uwo babibwira nk'uko uwo wundi yamenyekanye mu bantu 12 bagiye baba abused havuyemo umuntu umwe waranga ariko ndetse yakwanga bakamureba igitsure bakamugira ko bashobora kumuhana bakamwima ibyo yari akwiye kubabona ariko ibyo bijyanye no mu kazi no muri za minisiteri no muri situation zisanzwe zacu zisanzwe harimo nacyo ikintu kiraho kizamura abantu mu ntera kubera ko umuntu yabanje ku ubwo murabyumva ntabwo nirwa mvuga birenze ibyo abantu bari mu gisirikare kazamurwa mu ntera kubera ko hari
arabo hejuru ugomba gufata neza. It's really bad. Ni ibintu bibi cyane. Cyangwa muri za ministeri cyangwa hehe ibyo bintu mubyirinde ni imico mibi gusa. Nucika leta ntikumenye ngo iguhane n'Imana izaguhana. Ariko dushake uburyo twajya tubimenya kugira ngo ibiducika bibe bike ibitaducitse tubihane rwose, kuko si umuco nyarwanda, si umuco w'abantu, si hanyuma rero niho havamo bya bindi ugasanga nyine ni ukuvuga guteza imbere umunyarwandakazi n'iki ni right, ni uburenganzira. Ntabwo ari ibintu dukwiye gushimira abagabo. Ntabwo ari ibyo dukwiriye gushimira abagabo ngo nahoze numva ngo umugabo akagira atya. Umugabo, umugore doesn't owe you anything. If anything, you owe each other. The first thing is you owe each other respect. Yes, you owe each other this right. Ntabwo umugore no mu rugo cyangwa no hanze ataranarongorwa cyangwa cyakiri umukobwa hanze, uburenganzira bwe n'ubwe ntabwo abukesha umugabo. Ntabwo bibaho. Ibisigaye bikaba kubana, kuzuzanya, hanyuma uriya amategeko y'umuryango n'indi mibanire bikubahirizwa. Nicyo nagira ngo ntaza kwibagirwa kukivuga, ariko kandi bireke kuba mu magambo gusa, tureke kubivuga gusa, bijya no mu bikorwa. Akanyuma nanone bisa no kuvuga no gusubiramo, ndashaka ngo nanone ugiye kuba nk'ubwa gatatu mbwira abantu mu mashuri. Minister mu byatubwiye w'uburezi hari ikintu atavuze amashuri, ariko ubwo bigaragaza ko enda mu gihugu hose ariko bimeze, ariko nibyo navugaga bya mbere no mu mashuri birahari. Abarimu bigisha ariko noneho bakagira n'uburenganzira bwabo bigisha kubagira abantu babo, bakaba ndetse akaba yagutsindisha ikizame kubera ko utamutunganiye cyangwa cyane cyane bikorwa n'abagabo b'abana b'abanyeshuri b'abakobwa bakabigwamo, cyangwa se bakaba bakagomba kwitanga kugira ngo bashobore. Cyane cyane rero abatari n'abahanga ho hari ubwo babigura amanota, ariko ubwabyo ni bibi, kuko iyo ushyizeho iyo opportunity yo kuvuga ngo kubera ko wenda utakurikira neza kubera impamvu, ntabwo ari makosa ya kamere y'umuntu. Umwarimu akakwereka ko ashobora kubigushyirira ku murongo, ariko mubanzamo mukabana. Ni bibi cyane rwose, dukwiye kubyamagana. Ariko namwe rero mushyireho akanya, abakobwa bari n'abagore, namwe mushyireho kanyu mubanze mwivanemo gakumva ko you are right, uburenganzira bwawe ubukesha umugabo, ubanze ubigabanye nabyo, kuko hari ababa victims z'imyumvire nayo itari myiza yabo. Byombi ni ukubirwanya rero impande zombi, ariko icyo nagira ngo ndangirizeho ni ukubasezeranya ko amategeko arahari, hari n'abayobozi babyumva ko atari ko bikwiye kugenda,
babimenye bakurenganura bagerageza rero uburyo wabimenyekanisha bijya hanze abantu wo kuzira ko watinye udafite uwo wakwegera cyangwa wabwira ngo amategeko akurenganure ndagira ngo ndangiriza aho mbifuriza ibihe byiza biri imbere hanyuma wenda tugira amahirwe tuzongera duhure vuba mugira amahoro y'Imana